Nibyo dukomeje kugarukaho mu burasirazuba bwa Congo M23 noneho iri kubaga nta kinya bamwe mu basirikare ba Sadeke abasirikare b'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR Mayimayi Nyatura n'indi mitwe myinshi cyane irwanira mu burasirazuba bwa Congo ubu ngubu noneho agashya kabaye nuko M23 itazigera yongera kubabarira bibaho iki gisirikare cya Congo nazanye bamwe mu basesenguzi bakomeye kugira ngo badufashe mu gusesengura ano makuru ndetse badufashe gusesengura inkuru ziri kuvuga kuri ino tariki ya 22 z'ukwezi kwa mbere 2024 aho byemezwa ko M23 iri kwihora bikomeye FARDC iri kurira itakamba isaba M23 guca inkoni izamba ese izi ngabo za SADC nyuma y'uko zigaragaje gushotorana zigaragaje ko zifuza kugaba ibitero kuri M23 ariko bakabikora mu buryo bubi ese birashyira he igihugu cya Congo birashyira mu kangaratete Congo birashyira mu kahe kaga gakomeye igihugu cya Congo nibyo buri muntu wese ategereje gutekereza ndetse no kwibaza ese M23 ifite ubushobozi bwo kuba yahatana na SADC ese SADC nyuma y'uko nayo iri kugenda ikubitwa biravugwa ko abasirikare bagera kuri 75 ba SADC bamaze kwicwa na M23 M23 inoneho yerekanye ko gukora mu ngabo za SADC ari akantu koroshye kuri bo kuko ubu ngubu ingabo za SADC ziri kuri imburwa zibonye nkaba nifashishije bamwe mu basesenguzi bakomeye ngo baze batagarukire kuri izi nkuru zikomeje kuvugwa ndetse bagaruke kuri ubu busesenguzi bagaruke ku ntambara iri kurangwa mu burasirazuba bwa Kongo n'uburyo M23 yari y'Amavubi iri kwihorera ihana bikomeye cyane izi ngabo za SADC zari zitambye ndetse zigabye zivuga ko zije kurimbura M23 none nizo ziri kurimburwa ku bwinshi. Kanda kuri ya buto y'umutuku wibuke n'akazagira ka mbere ubundi tujye tubana ku makuru ya buri munsi ubu wa mbere ku makuru tukugezaho ngo wahaye ikaze. Nakubwira cyo n'urwaza mwero yego umwana ageze mu masaku cyane none bwana Francis harakozwe iki aka kanya noneho reka tugabanye umuvuduko noneho turebe ngo hagiye gukozwa iki urumva umutwe wa M23 urangije kwerekana ko ari igisirikare mpuzamahanga kuba wakubise SADC yego wabonye oya none se wabonye ukuntu byagenze babafashe babamoboniki bana Francis barahekeranye mu mwobo nimba witegereje amafoto bakunzi ba isimi rya TV muze kureba kuri tamboneri ifoto twabanjije inyuma mwitegereze iriya foto neza icyo twababwira ni uko amafoto n'imbere muri videwo yiriya mirambo ntabwo yemewe kuko YouTube ntabwo byemewe icyo gusa bitegereze iriya foto neza bagende basubiza inyuma bitegereze bwana Francis ibintu birakomeye mwese FARDC nishake ireke kugabaho ibitero icyo ni kimwe abarundi bo hariya wagira ngo barahabarogeye wagira ngo ari umuzimu wabo buri gihe ubushize baguyeyo urumva uyu munsi baguyeyo n'ubushize baguyeyo uriya rero bwana munyamakuru harakozwe ntuzajya ubona umuntu acecetse akubwira ati nyamuneka ndashaka amahoro ntumwumve kandi biranasanzwe uzareba undi muntu ufite imbaraga ajya yiyenda umuntu ufite imbaraga umwiyenzaho akagusaba imbabazi akakwihorera ariko agukubitiye aragukubita akagukubita ararize icya mbere mbese waratangiye ivuga ati barwana kubabonagana nyamara kagise kebini ko dushaka amahoro waretse tukumvikana tukaganira ku bibazo dufite ukabidukemura na perezida wacu ati nimugende mabyihero atanyuwa kubagira ibyihero yabise ngo ni n'abaterabwoba ngo ni terori n'abaterorisi kandi n'abana bene igihugu ke ayobora bigira imbere barabarataka baregesera bataka FDLR bataka irabakubita mpaka Masisi mpaka Gicanga mpaka hari mazuza Nyiragongo abahungu bati ariko ko dushaka imishyikirano ko dushaka amahoro
ndetse kagatinda shafi ntambwe giye kumagaba gitambara yeruye none none kanze mashaki ubufasha sha ati mitwe se ikwaje nta parimayi nyatura ni espere y'ibiki byo aragonda kugisekere ati mu buri kirimo byo ngudaga ndishimye nawe abari tubukise ingabo zanya samaze kuzohereza mu zeba hagari hagati nziza nyamahoro arangije ku ruhande yohereza amabasayo n'amabasayo mugende mu bibane na safari dose arimo murase mutetu kandi mboneza badangije baba barabigaburiye petu irahonda irangije bamwira zirikira fata uyu mugabo ntagashaka kubyemera arimo arabakana birangije bari ndetse nayo irakubitwa barazifata abandi bazi ubwenge barabireba batereka reka twitangire mu gati bakajya baripoti baripoti iseke datumva none we mu gati uwo reka nze nkwereke nyizanire gaheza abazanya bacancuro babarusiya na bari baturuka muri amerika yepfo buriya ngo harimo n'abacancuro b'abafaransa baraje bantu barahinda bati hey ntitukarabaye batari mu gati bidapfuye bati biki ebwe tubishingira hamwe ikukubitira wagina bamufata amatiza banje bakica basaba babona ngo buruse bajya ku mizinga y'inyuma hirya bakajya banasina kuri nta magina kuko uzongera kwa divasing imbere y'imu gwe yabahaye shuwa wallahi ndakubwira kuri ndi bazasuma wala suri kabisa ntabwo wajya kugaruka imbere y'imu gwe wana urasere wala suri sikia ntabwo bazongera nene wa niko nasikia kabisa bazajya bakoresha amadroni bajye kuri za BMU bashinga ibyo ariko ntabwo azafata imbunda ngo yadivasinga imbere y'imu gwe ivo isura yabahaye isomo birangije rero fata giteke dati wati ibi birangije atabakomando banjye mu ndimi baramanuka n'imibiri n'imiganda uriya mujenerali arayikaraka atengeye gukubita n'umuti wa nyamutse muganga araza baramuhingagura n'ubukomando bwe aho imbuga yari yazanye zifite sayiti zimwe nziza cyane basubiye biriho na sayirenze bose barazimambu urumva uri mu gati we ya imfa irambara irangije noneho bazambungira be ubu bafite imbunda z'igipimo noneho birangije gisekereti ntekera arangije ati nyamuneka fedeke ko mboyoborosha mwamuri musate mukagura rero uvuye mu gihugu abandi nabo bari bamaze kumenya ukuri ko mu Betruwa ko ari abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakamenya amateka ya hariya kivuye ruguru mu yepfo kurya byavuze biri ku gipande cy'u Rwanda ubukoloni bugahita buhakata bukakira ku gihugu cya Zaire aba bantu bakaba bashaka kubwira igihugu bashaka uburenganzira mu gihugu cyabo sadike bamwe bati umva reka dangise kenshi iri kumwe na nabo tuzaba guhinga ngo tuzaba gufasha bundi ariko abasirikare bacu no kuko bari uriya muvugizi wa ziriya ngabo ziri muri Congo za UN yari amaze nabo kubahamura bu reka mbona na ziriya ngabo na byonyine nabo bahise bati yari abamamaye basigaye mu Petruwa iraturenze irenze ubushobozi bwacu urabyumva neza bamaze kubyumva bahita mu gusi ya tekiwati birangije afurika yepfo ni nabo bajya mwemerera ngo ntukaburiye mu ngabo za afurika yepfo ariko bwana francis reka tubwire abantu bari muri namibia ni abantu babaga bari abantu hari abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari muri namibia badukurikirana ewana uriya mu perezida wa namibia yakoze igikorwa cy'abagabo yaramwemeye kabisa noneho birangije akaba igisike dakaba tegeka kugufasha kurangura angura ni umuhuza uriya mugabo yararebye gute ndijandika mu ntambara kandi umuhuza wari mu gihe kubona na gitekezi hakubye shoke ntabwo bashobora kuba baraje rwihishwa negative ntabwo uriya mugabo ugeze ingabo ugeze kohereza n'izaje kugenzura imikorere ya sabe ya yase urabyumva neza ariko ntabwo zaje kurwana ngira ngo hari zigomba kuba zanasubiye kuko sabeki imaze kuyidurowinga nabo bagomba kuba baragiye birangije biriya bihugu byose za zimbabwe batereka da bakana igitekezi tanzania nayo ibi bivuyemo bariya abasirikare boherejwe na tanzania abenshi ntabwo bari babizi bo bagiye gusimbura iziri muri ziriya ngabo za uan kuko n'ubundi buri gihe abasirikare barabagirirwa barasimburana abandi bati tanzania yohereje abasirikare ni ukubeshya na birangije afurika y'epfo
ibini tumukije batwego tubihanganye tuzikurwana wabuhushwe ya mu generali yabari mu generali yabari mu leto na generali uhe uri ya ushinzwe ingi operation yo kurwanya M23 bamwita sinkabwe ngo leto na generali sinkabwe yazaje gikabyo rero gekaze icyo gikabyo kerekaza afite ubuntu buri agiye na nimara kumva nabye yitwa misi leto na generali sinkabwe sinkabwe no muzirikare ukuriye ingabo zo ku butaka muri Repubulika ya Dacom niyo mpamvu yaje akagera ikoma agatangira gutera ubwoba ari nabyo nakubwiye abangaba n'abitera ubwoba uretere bwo mugabo ndi yemeje turuwa ndakubwiye ngo ubwana munyamakuru uretse gutye wa mugane imbwa ngo yahiye ku murizo ibyo bahabonye urumva ndakubwiza ukuri ngo nabyo kwisiga amarangi biriya wanyuza na rebe ikabyo nawe dore kukabya kubi ngo bari abantu barakomeza narakubwiye nti umva akagabo gahemba kandi katarahe ko abantu benshi barabemera noneho ejo bundi bana bariya musirikare bahise bavuga bati mba ati ntubibona bana bemera rwose buriya gihe ikintu nemera umwana uri iwabo avuna umuhera kongeza undi ariko zongera bizavika ntarangije umwana urugo iwabo buramwirukana mu musirikare uriya muntu aba arwanira ukuri ararezisita ashaka nubwo ufite inzu zingana agushakira. Urabyumva neza rero ko ibintu bikomeje gufata indi ntera muri iki gihugu, ndetse amakuru akomeje kugenda agaragaza perezida wa Kongo ko ari kugenda aciririka ku ruhando mpuzamahanga. Niba M23 ubwayo itangaza ko guverinoma ya Kongo ariyo nyirabayazana w'intambara zidashira mu burasirazuba bwa Kongo, kuko yanze kuyoboka inzira y'ibiganiro ngo bashake uburyo amahoro yagaruka, kuko M23 yatakambiye ibihugu mpuzamahanga byinshi ibisaba ko byakora iperereza, ndetse no kuba bakora icyo nakwita guhumuriza abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda babuze ababo bazira uko bavutse ngo nuko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Kandi murabizi neza ko abari mu gihugu cya Kongo barenga 12,000,000 bose bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Rero kuvuga ngo babirukanye ku butaka bwa Kongo yaba ari icyaha gikomeye, yaba ari ubugome ndengakamere bukorewe abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Amakuru yaremeza ko M23 ndetse n'igisirikare cya Kongo bamaze kuba bagaragaza uburenganzira bwabo, ndetse biyemeza ko bagomba kwihimura kubabiciye abasirikare babo. Amakuru aravuga ko M23 binyuze mu muvugizi wabo bwana Majoro Uri Ngoma yavuze ko M23 ishimishijwe n'ibitero yaje kuba yagabwaho, ariko ikaza kwitabara, ikaza no kwerekana ko ishoboye, ikaza kwirukana abasirikare ba SADC ndetse na Warazalendo muri teritwari za Masisi, ikabigizaho ikabashyira kure cyane. Byabaye ibyishimo rero ku bakunzi ba M23, bikabagahinda kuri SADC yabuze abasirikare 70 bose. Ni ibintu bitapfa kumvikana, ni ibintu bitari bisanzwe kuba abasirikare 70 bapfira rimwe. Ariko M23 nk'uko yabyitangarije yavuze ati SADC mukoreshe sisiteme nshyashya, ariko natwe ntabwo tuba twicaye, dufite umusore cyangwa se umugabo uzi icyo arwanira, amaze imyaka irenga 20 ari mu ishyamba. Uwo nta wundi ni General Sultani Makenga, yaremeye ati umuryango we kugira ngo azaharanire uburenganzira bwa muntu. None nibyo ari gukora, ari gushyira ibikorwa bye mu ngiro, kuko ubungubu M23 ikomeje kugaragaza ko ingabo burya atari ukuba ingabo gusa, ahubwo ari ukuyishakamo igisubizo. Ingabo ntago ikomeza kugenda irangwa no kuba yakora urugomo, ahubwo ingabo nitabara abaturage, nikora ibishoboka byose kugira ngo umuturage yiyumvemo, nagaruye intare batinya, buri muturage wese atinya. Ariko SADC ubu ngubu aho iri guhumekera insigane, iri guhumekera mu kwaha, kuko M23 ikomeje kuyihabya, ikomeje kuyitwika, nk'uko nabikweretse kuri tamone cyangwa kuri ifoto twashyize hejuru. Wabonye uburyo abasirikare ba SADC barambaraye imihanda ndetse no mu mirwano aho yabereye muri teritwari ya Masisi, aho bivugwa ko M23 usibye na teritwari ya Masisi yiteguye
kubita bikomeye cyane no kivuye majyaruguru ahakomeje kubera imirwano buri gace kose M23 yiteguye kugaragaza ko ishoboye ni nyuma yuko hari amakuru avugaga ko M23 General Sultani Makenga yaba yarabuze uburyo arwanya izi Sadeke zikomeje kumuhiga bukware ariko ubu ngubu General Sultani Makenga akomeje kugaragaza ko imyitozo y'abasore be bikomeje kugenda iriza ingabo za FARDC ndetse no za Rwanda bamwe bari gutakamba bavuga bati nyabuna mureke tuze ku ruhande rwa M23 kuko dukomeje kugaruguzwa gati ndetse dukomeje gukubitwa bikomeye tukorezwa ku rugamba na guverinoma ya Congo M23 ikatubagira ibisiga nta muwe nuze gucikwa n'andi makuru ndi kugutegurira.